art entertainment kugira ngo filime z'ubwenge zibagereho. Nuko tugatangiye ukibona filime itangiye gutya wumva ijwi ari mwenyewe jya umenya ko ugiye gusobanukirwa izi ntabwo ari za filime zavugirijwemo induru. Dutangire hakuno mu masaha y'ijoro barakwereka hari yazaga hari kanu ni mu gicuku. Ati ndabizi neza cyane ndetse ntibigoye kubivuga ko abantu bose rigaba gushaka bashaka filime z'icyamamare. Ndategura hakuno barakwereka umusore yaje ahita akuramo imyenda yambara hano gira gutya ni mu karesitora bimeze biti masaha y'ijoro. Muri resitora si yo gusa urimo abaseriveri bari mu kazi mu karesitora nyine ya komande ziratangwa masaha y'ijoro. Umukobwa ari masaha y'ijoro kudutange filime yacu amaze kuvayo asaha kurino mu gicuku ni umuserivisi cyo ni igifaransa. Sano kumbe hari umukiriya wasinzira imenya komande yatinze. We Niko we musore icyuki gisinziriye icyuki cy'umusaza. Wagize umunsi ukomeye se? Yego. Dusobanura ijambo kurinda ubundi tukimanukira. Uri kwiga ibiki? Ni umusore? Ntabirenze? Ni sociological theory. Sounds like fun. Bisa nkaho binejeje ibyo ari kwiga. When it comes to corporate empirical analysis. Urabona iyo bigeze kuba umuntu yanononsora ibyo bintu wiga ni ibintu bitoroshye. Baraseka. Can I get you anything else? Hari ikindi kintu ukeneye? Kumbe bidatinze umuseriveri na wa musore bari kumwe yewe ga abaseriveri. Adam Honey umva akaruhuko bari bamaye kararangiye kumbe yari masaha y'akaruhuko reka nsubire guseriva mu masaha y'akaruhuko kaza akaba kumwe n'umusore mu modoka mbega abaseriveri b'iyi minsi. Sheri jure kiro gukora amajoro rero birakenewe. We just have to keep our heads above water until you finish school. Sheri tugomba kugerageza tukareba ko twagumisha umutwe wacu hejuru y'amazi kugeza urangije kwiga. Mbega umukobwa kuri igishoboka cyose kugira ngo we n'uyu musore barebe ko babaho. Bivuze ngo uyu mukobwa n'uyu musore n'ubundi basanzwe babana n'abasheri. I'll go back to grad school. Umva we banza urangize kwiga ushaka akazi nanjye mbone gusubira ku ishuri. Nta ni couple nyine banye umwe arakora undi akiga ati nurangiza kwiga uzashaka akazi none nanjye nsubire ku ishuri no gufatanya. Mu gihe umwe bavuga ati njye nkeneye umugabo wanyishyurira amashuri. Ndagukunda nanjye ndagukunda. Ni couple yikunda riri hano. Umusore ni Adam umukobwa we sinzi amazina numvisha amwita ngo Honey nimba ari ibiki dore kandi imico mibi. Umva urabizi reka ngende boss atamerera nabi. Umukobwa n'umuseriveri basubiramo indani mu karesitora mu masaha y'akaruhuko. Sheri we yaje kumusura ni Adam basubiramo indani bafayo andariye n'andi mafaranga ari fagasi burayafite gusubiramo indani yumva byakomeye kumbera igisambo cyatatse iduka. Nyagasani umenyere murama amafaranga Nyagasani bikangamo igisambo cyatatse akaresitora cyashaka amafaranga. Usora gufatira hano ipanu gufatira ipanu hano umereza amafaranga yandi asigaye katuri sheri cicika usura itacaho yarareba usora vayo mu karesitora sheri bakoramo hari igisambo cyatatse no gufunga umwuka ndamukubita ipanu tu. Umukobwa arareba ari kureberamo hano katuraye mwana mu ndi mafaranga agiye kandi pano usora aramwambara pano ku mutwe dangerous lies kuba kiss ni ikinyoma kibi cyane cyase bya binyoma bibi cyane byawe. Umukiro uri muri resitora twakwita nk'intwari yatumye batiba kano karesitora. Ibi byose umusore batangiye kumutakagiza abandi babashaka views hano hirya mu karesitora kari Nyamirambo. Rero umuntu yaje aratabara ibyo byose nibyo twabonye tuwakubiswe ipanu agomba kujya muri gereza ariko nyuma yuko avuye kwa muganga yoroheye ibikomere bamuteye ku mutwe. Barakwereka hashize amezi nibyo bibaye amezi anashize barakwereka amezi
hashize uriya musore mu karesitora ke yari yasuyemo sheri we, ibyo yakoze twabibonye. Hashize amezi 4 biriya bintu bibaye. Bwarakeye barakwereka hashize iminsi. Amezi 4 ntabwo ari ikintu cyoroshye. Mwe muri kwirebera filime mutuje nta n'igitima kibi. Hakuno barakwereka wa mukobwa yaje yakurino. Uyu niwe twanatangiranye. Umukobwa Zan Katurori Rakitura gusuhuje Rukumani we. Hakurino yaratuva. Mwaramutse Ronald. Umukobwa yaje yakurino aho twatangiye umusariferi. Yaje yakurino n'urugo rw'ahantu. Hamagara twitwa Leonard. Cyasere Wonari we. Azakuna umukobwa atora ikinyamakuru. Umukobwa dore urugo ni rwiza, inzu ni nziza mu nsheri. Nta mesaje nshyashya. Umukobwa yabyukiye mu rugo rw'ahantu arangije aza guteka icyayi. Amaze guteka ibyo ateka n'urugo rw'umukire. Uyu mukobwa kuva kera ni umuseriveri. Shize amezi 4. Urakoze Kati. Umukobwa yitwa Keti. Kiriya giti papa wanjye yagiteye umunsi navukiye. Hashize imyaka 88 bagiteye. When I was a boy, people would say my mother had a green thumb. The show place. I hired a fellow once to clean it up. This was a couple of years ago. 2 weeks and then stopped coming. I sound like some silly old man. uyu munsi ni isabukuru yacu. 4 months ago today. Hashize amezi 4 uyu munsi. To my door. Agents ukorera kunyohereje nk'umukozi na agents zibazohereza abakozi mu ngo. Friend. Uri inshuti yanjye, uri umuntu nyitaho. Come on. Kiravanze nk'imiti. Your medication. Usanga nyine ari company zohereza abakozi ku musaza nk'uyu w'umukire wibera mu nzu wenyine, bagakohereza umwana w'umukobwa uzajya ugufasha akakwitaka kumwikiriza igihe unywera imiti. Couple of weeks. Hashize ibyumweru 2. Yaratashye na sheri we. Gotta jump through a lot of hoops. Umva naragiye gukora interview muri company hambaye cyane, sinzi ko ndi butsinde. That kind of job, you know, they have their own way. Urabizi kano kazi nangingiye gusaba bafite uburyo bakora ibintu byabo. Usore yabuze akazi. A little stressed right now. Mfite stress none, umukobwa niwe ukora wenyine. Another call from the student loan people today. Abantu bishyuza inguzanyo y'ishuri no bari guhamagara. You stopped taking classes, so we have to start. Warekeye kwiga rero bivuze ngo tugiye gutangira kwishyura inguzanyo. We're to a collection agency. Bitisa amafaranga bazatangira kuyakura kuri agence yanjye, nkorera abanyaka amafaranga yawe. While you're at it too. Yagasani. The rep with her health insurance. Okay, Katie. Umenye ko tarishyura na silence y'ubuzima. Alright, don't worry. Umusore natabona akazi ngo amafaranga baratangira kujya bayakata umukobwa yo kwishyura inguzanyo y'ishuri. Ni ikibazo mbega ntago byoroshye. Muri urukundo niyo rwaba ruhara amafaranga yadahari hari ikintu kiba kiri kubura. Do. Katie. Not to worry. Oya wimbwira ngo simpangayike. Sorry. Babarire. Umve. Umukobwa afite ibibazo. Ni ukora wenyine. We're in serious trouble. Turi mu bibazo bikomeye Adam. We need to get some money coming in soon. Dukeneye gushaka amafaranga uko byamera kose. Saying that for months. Umaze amezi umbwira ngo uraza gushaka icyo wakora. For me to take some minimum wage job. That's why I quit school, so that I can find something that pays them. Sheri nanjye niyo mpamvu naretse ishuri kugira ngo nze nshaka amafaranga. I just need a little bit more. Kugira ngo twishyure byibura amadeni dufite. I need more time. Nta kindi gihe dufite. Nta gihe dufite. Let me help. Reka ngufashe. Oya ndabyikorera. Adam ariko nawe umukobwa ararakara ibintu batangira kubimena. Sike. Nakubwiye ngo amafaranga ahantu atari ari ikintu kiba kibura. Amafaranga n'urukundo ni ibintu bibiri bigendana byuzuzanye kandi birenze byose. You ever listen to me? Kuki utanyumva? Why did you go in there? Kuki ubundi cyagiye wagiyeyo? Adam. Nari nakwinginze. He could have killed you. Cyagiye amezi anashize bari kukwica, wagiye gutabara nakubuje watabara gutabara iki? Cyagiye afata ipanu dutangira filime. Never hearing your voice. Ibaze iyo bakwica sinzongere kumva ijwi ryawe. Umukobwa nako karamubabaje. Umusore buryo agiye gutabara. Nta kintu kikimeze neza na ndimwe rirenze. 4 months. Sheri yashize amezi n'ibyo bintu bibaye. No. Oya. I'm sorry. Babarire umukobwa cyo. Karakaru karamubaje umusore yagiye gutabara yirengagije ko bashobora kumwica.
masaha y'ijoro. Wa musaza Leonard twabonye umukobwa akorera ku manywa yarabyutse n'ikibando cye. Kurikira filime. Kumba umukobwa niho yayisaza. Amaze guserera na sheri we yayisaza hano. Sheri we ari kumuhamagara umukobwa ntiyitaba. Leonard. Oh, it's you. Ni weho. Katie. Katie. What are you doing? Urakurikirana. You were asleep. Natekereje ko usinziriye. Came here to think. Nari nshaka kwicara ngo ntekereze. What are you doing with that? Urakora iki nicyo kibando? Someone in the house again. Ndakeka nongeye kumva umuntu muri iyi nzu. Talking, and when I come down, they're always gone. Hari ikintu inshuro iyo ndyamye njya numva abantu bagenda mu nzu yanjye nabyuka nkababura. Nta muntu uhari. Katurori. You all right? Bisa neza. Why didn't you tell me you had troubles? Wa mukobwa ku kitero urambwiye ko ufite ibibazo by'amafaranga. Not your problem. Erega ntabwo ari ikibazo cyawe. Ukeneye angahe? No. Oya. We're friends. Turi inshuti. No. Ye turi inshuti. Then let me help. Reka ngufashe. I've got a little money Njye saved. mfite amafaranga bari ku ruhande. Never do that. Ntabwo nakwemera kumpa amafaranga y'ubuntu. Starting out. Urabona muri inshuti nako muri couple we n'umukunzi wawe muri bwo mugitangira akazi. Worry about money. Ntabwo mama ukwiye guhangayikishwa n'amafaranga. But to be in love. Kuba mu rukundo. Family one day. Hari ukazagira n'umuryango ugasazanya n'uwo musore. Wonderful things. Ni ibintu byiza. I wanted when I was a young Ni ibintu nose nifuza nanjye nyiri umwana kugira umukunzi tugasazana. some small Natekerezaga ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi made a difference to someone. byibura mwebwe nk'abakorera itandukano we na sheri wawe nkabaha ku mafaranga. Umve mwambwiye amafaranga mukeneye nkayabaha nka kupure yayo ko mbona ari kupure ikizamu. Job. Sheri wanjye akeneye akazi aho kuduha amafaranga duha akazi. Hari abantu babiyubashye ku buryo umuntu utabwira ati mpa amafaranga ngo ayemere. Akubwira ati aho kugira ngo umuhe amafaranga ambwira ikintu ngo ukorera bibarirwe muri ayo mafaranga ariko amafaranga y'ubuntu ni ububwa guta umuntu aguha amafaranga. Bidatinze umukobwa yabyutse azana sheri we hehe kwa Leonard. Fine. Biraza kumera sawa. Talk to Aje kumusabira akazi. Genda avugana nawe sibyo? Tugende baguha akazi. Umusore yari yarabuze akazi neza. Akazi nakibura. Hey, buriya ubona zino filime tuzisobanura ugasanga zitunze abantu ibihumbi. Yes. Hey, Imana buriya hari ingorora n'ibizaduha. I can pick it up after 5, probably. Umukobwa ari hakurino kureba hanze. Sasa umusore umusheri we ari kumwe na muzere Leonard batangiye kumwereka icyo ari gukora. Nakubwiye ngo filime z'ubwenge ni ukuzitangira ubundi. Yeah. Umukobwa ari hano. Hari uwaje gukomanga. Hi, how you doing? Bite mumeze muti? So sorry to bother you. My name is Mickey Hayden. Amazina yanjye ni Mickey Hayden. Agent. Ati ndi abantu bagenda bagurisha amazu b'abakomisiyoneri. But I have this new client. Just got transferred to the city. Ati mfite umukiriya wimukiye muri uyu mujyi. Family, couple of dogs. Afite imbwa, afite umuryango. Horrible. Anyway, he is looking for just the right home. Iyi nzu yayikunze arayishaka. Driving through the Shaka neighborhood kuyigura. here, took one look at this amazing. Ejo ahise yari ari gucana abona inzu itangaje. Iyi nzu ntabwo igurishwa. Are you the owner? Niwe nyirayo? No. Oya. Trust me. Ariko nyizera. You're wasting your time. Waba uri kwangiza igihe cyawe. Lived here his entire life. Ati nyiri inzu yabaye hano n'umuryango we wose kuva kera ntabwo bayigurisha. Seriously motivated. Umva umukire wanjye inzu arayishaka cyane afite gahunda. I don't know what to tell you. Sinzi icyo nakubwira. Sorry. Babarire. But good luck. Ariko nkwifurije amahirwe mushaka indi nzu mva. Could you do me a favor? None se muko wamfasha? Katie. Banyita Keti. If by some crazy chance Hagize nk'ikintu kiba uwo mugabo agahindura ibitekerezo bye, you have him call me. uzampamagare rwose iyi nzu turashaka kuyigura. Ibyo ntabwo bizaba. Thank you. Urakoze. You have a great day. Ugira umunsi mwiza. Uje yitwa Hayden. Yaraje kubaza iyi nzu nimba igurishwa. Umuntu araza akagukumangira akubwira ati iyi nzu yawe wasohotse nkakwishyura. Amafaranga nta kintu adakora. Mukobwa caho. Katorore. Don't want to make an offer? Sounds like it. Niba ashaka kuyishyura ye. I'm sure it'll look better after. Bagira gutya bagafata n'akaruhuko bakanywa kuri byeri. N'umusaza bari gukorera bombi n'umusore we sheri we bamuhaye akazi. Must be nice. Dore inzu ukuntu baba yireba iri hakurya. Ni inzu nziza. Umusore yakomeje akazi. Hano hari imodoka ziba ziparitse umusaza atagikoresha za modoka nziza. Sha bafite barakimara. Nuko cyavuze akomeza akazi k'amaboko. Akomeza akazi k'amaboko. Ndimeze bite rero? Leonard ni mu gitondo. Buri gitondo baza mu kazi. Mukobwa inzu nini nyine uragenda ugategura ibya mu gitondo ugatangira kuzenguruka ushaka nyiri inzu ari hehe niko kazi kabo.
gusa shaho umukozi nk'uyu nguyu kumutunga muri biriya bihugu by'uku gutekera ugira gute ntabwo ibyo bintu biba byoroshye. Hano ukabona mfite bari kirosi nka 5 ngo ugire ngo hara ntabwo biba byoroshye. Urakoze Keti. Parents used to play this. Ababyeyi banjye bajyaga bancurangiriza indirimbo nziza. Sit with me a moment. Yaba wicaranye nanjye ho gatari ko tuganire. Ntaga mufata nk'umukozi mufata nk'inshuti ye. Wicaye tuganire. Icara no bumva indirimbo muzamwumvisha ibirimbo bya kera kumba abakobwa b'iminsi abishakira bendova. Umusore nawe ari mu mirimo y'amaboko hanze. Yarize amashuri amupfira ubusa ari mu mirimo y'amaboko. Hey, amafaranga bari amafaranga akazi kose ubugomba kugakora. Hey, hari igihe usaba umuntu ngo ngiye kari akazi sinagakora kandi akaza bakubwira ngo wanguriye intore seruki. Did you lock the back door? Yep. Good. Bidatinze bano basha. So, when do I get the grand tour? See how the other half looks. Time will. Bafayo. What about that Buick? Looks like it's been parked there for a while. Not even drive it anymore? No, not since I've known him. I don't think he's driven in years. Yeah, bafashe imodoka barerekera. Bavuye mu kazi nibwo bakirangiza akazi. Kumbe mu nzira bagenda bakiva mu kazi hari imodoka yasaye nk'ibakurikira. Ndagira ngo kurikire filime. Nza mu rugo. I was reading online. Ndi gusoma online. Medical school with a really great program in Ndi pediatrics. gusoma ishuri rwose rifite porogaramu ya pediatric. Send you the link. Nakwereje link urebe. Nimba iryo shuri utaryigaho utajya kuryigaho. Mukobwa ni couple rikundana. Gusa baracyifitiye utubazo tw'amafaranga ariko ikibazo cy'amafaranga nikijya kinashira rega. Nta muntu n'umwe kwisi udafite ikibazo cy'amafaranga. Nanjye ndagukunda. Barahunga baraganira. Iminsi yakomeje kwicuma. Umusore agira gutya akajya gukora muri rwa rugo rwo kwa muze agakupa kupa agakora muri jaride. Abantu bakora mu busitani babita gute? Abastari. Ni umusitari akora mu busitani bwo muri uru rugo rw'abakire. Mr. Calvin. Mr. Calvin. How are you today? I'm. Meze utuye munsi. So we weren't expecting. Ntabwo twari tuzi kuri buse hano. Is this a good time? Ntabwo ari igihe cyiza cyo kuza. Come in. Oya ni kari binjira. Umusaza waje. Mico the best. Mr. Calvin is here from. Leonard, Mico yaraje kukureba. Dore Mico ni fufu. Albert, how nice to see you again. Yabimenye byose kongera kubona. No. Mico. Not at all. No, I just happened to be in the neighborhood. Nari ndi muri kano gace. Drop in, say hi. Ndavuga nwaza nkabasuhuza. We might have a chat. Ndavuga ni ngera dushobora kuganira. Sasa uyu niwe mu boss nyiri company yohereje umukobwa gukora hano. Mbega ni company yohereza abakozi mu ngo. Mbega ni uhemburiya mukobwa. What's for lunch? We. Oh, Joey in the big scary. Wikanze. You can't be in here. Ntabwo wakinjiye mu nzu uruhura umusitari ukora mu busitani. Drop in. Boss wanjye Mico aje hano ubusotsi atakubona. Yeah, and he sees my husband working here. That won't look a little. Umva, boss wanjye Mico abonye ko banyohereje gukora hano nkazana umugabo wanjye nakakora babona kari bibi. Babona ko nyine hajemo ibindi bintu nyine. Bidasanzwe ko umugabo n'umugore bakora ahantu hamwe urugo rw'umuntu. I'm hungry. Ndashonje ariko shiri genda ariko genda. Bose ni abayaya muri uru rugo. Ni abayaye. Hey. Katorori. Wow. Mr. Wellesley seems Uyakomeza akazi ke. to have gotten. Ni umusitari yikorera mu busitani. Interesting man. I like talking Yeah. to him. You hired a gardener? Mwaje gushaka se n'umusitari ukora mu busitani nuriye. Okay. Well, Okay. I'll see you soon, kid. Tuzabona na vuba Keti. Uyu niwe boss wa Keti niwe mwohereje ni Mico. Micaco. Akomeza. Yeah. Bidatinze barakwereka boss yaje gusinya sheke hano. Sinya sheke maze gusinya sheke ashyira muri envelope hano. Umukobwa saa sita zano two kurya akamwitaho. I especially care for our Mr. Calvin. Why not? He keeps asking all these questions Uriya mugabo Mico ariko boss kuki avuye hano. up to make you look bad. Akumbaza ibintu byinshi ashaka ko nkubona nabi. Care of you. That's all. Well, don't you Ikibazo cyo nuko nkwitaho. told him I couldn't get along with him. Icyo mbwiye Mico boss mubwiye ko ntabasha kubaho nagufite. Ahita amwishyura gukubita sheke kwezi kukirangira ati manukire. Baramuhembye. Bidatinze feri ya mbere baje hakorino. Nta nubwo nanditse ATM ubwo baje kuri banki. Agasheke barakabahaye. Sheke iri hano. Kumbe kuri wa sheke iriho miliyoni 7. Adam. Ibi ni biki? Reba
by'idolari. I said something to Hari Leonard. amagambo nabwiye boss wanjye Leonard yerekeranye natwe. Uravuga iki? I told him we're broke. Namubwiye ko njye nawe tudafite amafaranga. Christ, Katie. Yesu Kristo Katie. Wanishe boss wawe. Personal, don't you think? Ibyo bari hagati yanjye nawe ariko. You were being a jerk and Wari kwitwara nk'umuswa icyo gihe nyine umuntu tuvugana. Being a jerk. Ryari nitwaye nk'umuswa. Leonard wanted to help, so we offered to get. Leonard yashaka kudufasha rero wabona niyo mpamvu yaduhaye n'amafaranga menshi. Sasa ni uko wabahemba umuntu igihumbi cy'idolari wamuha sheke akabona umuhaye ibihumbi 17 by'idolari. It's for both of us. Like you added an extra. Wabona iyi sheke ari yanjye nawe niyo mpamvu yongeyeho amafaranga menshi. Byari 700 none yongeyeho 0 ubwo bibaye 17. Uyu arahamagara Leonard. Urakora ibiki? We can't keep this. Pastor Bright is Ngiye kumuhamagara tumubaze iyi sheke ntabwo twabikuza amafaranga menshi wabona yanibeshye. Bank will be closed. Umva nidusubire ngo dusinyire indi sheke banki iraba yafunze. Kicking in our door. Kandi turamutse turaye tutishyuye amafaranga iri joro y'abandi byaba ari ikibazo. Alright. Sawa. Look. Reba. Why don't we Kubera iki? deposit the check Tugende ano mafaranga tuyabitse. just for tonight? Dufate amafaranga make dukeneye twishyure. Talk to Leonard in the morning. Mu gitondo tuvugane na Leonard tumubwire ko amafaranga ye yaduhaye menshi tumusubizayo. Mbega bagenda amafaranga babitse kuri konti yabo bakureho ayabo bakeneye bishyura amadeni mu gitondo bashyire boss ati waturengereje amafaranga menshi usubirana amafaranga yawe. Hawe dukeneye. Cyangwa babwira impamvu yabahaye amafaranga menshi. Kumbe ibyo byose ko bari kubikora Hayden wa wundi waje avuga atagurisha amazu ari kubareba. What's Leonard's deal anyway? What's he doing in that big house all by himself? Ubundi uriya mugabo ku Leonard aba mu nzu nini wenyine. His parents passed away like Ababyeyi be barapfuye 30 years ago. imyaka nka 30 ishize. Child, never married. Yariwe mwana wenyine bafite ntiyigeze ashaka umugore nta wundi muryango afite. It must be tough. Menya bigoye Being all alone like that? kuba uri wenyine kuriya ni umusaza uba wenyine asaje ari wenyine niyo mpamvu aba yarashatse abakozi Guy. ariko ni umuntu mwiza Leonard ni bosi we. Yeah. Umukobwa aza kwishyura udufagitire hakurino. Wibutse izi filime ufite nk'umuntu wawe wabuze ukuntu yirebera Agasobanuye cyangwa iki uzajya uzisanga ku Gasobanuye 250.com Agasobanuye 250.com. Ubwo niba abantu batabasha kubona umu DJ hafi naho ubundi uzajya uzisanga na ba DJ United bayazibahaye ndetse na True Art Entertainment ku bufatanye na Rock Entertainment. Umukobwa byuka aza gutegura imiti y'umusaza abantu bari muri zira zabukuru usanga banywa imiti myinshi hato na hato ngabo baba barwaye bya birwara bita bya rusoka kiraza kikagusoka mu mbavu shawo bya rubaga impande imiti bari myinshi mbega. Umukobwa wese ni witegura akamenya tumusaza mu gitondo aranywa niyi saa 6 niyi umusaza urabona bayisazi hari n'imiti buri abatibuka yanywa isaha. Mbega bagomba kugira umuntu nk'uyu nguyu ubyishyurirwa neza akabikurikirana neza. Ngakuriya nanjye mfite umuntu ukurikirana ibintu by'imirire iminywere ibyo ndi bwambara ibyo ni ibintu ntajya mbonera umwanya wo gutekereza mba ndi gutekereza filime ndi bubahe gusa. Umukobwa kubyuka yaje hano mu gitanda asanga boss ntago ari hari ndagira ngo ukurikire filime. Yasanze boss atari hari akomeza gukata mu nyubako ashaka umukira ari hehe. Hey mu nyubako kurikira filime. Leonard we kugera hano yasanze boss dore aho yicaye nimba ariho yaraye bo ninjoro nabahaye ibihumbi 17 by'idolari. Kirano harabona boss atanyeganyega irisinzira niko taturore umusaza muzee gukora hano yumva umusaza arimo agihumeka Nyagasani sinzi. Yakoze ku musaza arikanga menya umusaza ibyo bitagenze neza. Yakoze ku musaza yumva ntari kuvuga bimeze bite rero. Umukobwa yaje kwicara nararira menya umusaza yapfuye. I'm sorry. Wihangane yaje kurira umusaza yapfuye nta muryango yagiraga. What was he doing up here in the attic? Ubundi yakoraga iki hano hejuru wenyine. Up here sometimes. Yajyaga aza hano hejuru rimwe na rimwe Listen to old records. akumva indirimbo za kera old records twakara hanyuze. Uya
urufunguzo ruri hano. What would he need to keep locked up here? Kubera icyo uyu musaza yaza yakifungirana hano hejuru. Sasu yatangira kubitekereza. Uyu musaza wazaga kwifungirana nyirinzu yapfuye. Uyu kureba hanabona igisanduku kiraho. Kurikira filime. Adam. We shouldn't. Ibyo ntabwo twakabaye tubikora. I'm just gonna look. Sheri njye reka ndebe wana. None se ko nyirinzu yapfuye reka nirebere. Bari mu nzu y'umukire wapfuye. Katururi. Musore kurebamo hano. Harimo ibintu bimeze nk'ibya kera, amafoto. Ngwino urebe. Ngwino urebe. Yeah. Who's she? Uyu ninde? I don't know. Sinzi. All these letters. Izi nzandiko zose harimo amaleteri menshi. Didn't you say that Leonard never married? Sugeze kumbwira ngo Leonard nigeze ashaka umugore. We shouldn't do this. Ibi ntabwo twakabaye tubikora. Let's go. We need to call 911. Nibahamagara 911 bahamagare polisi. Sasa uko uranabona amafaranga Nyagasani. Sheri we dore igisanduku cyuzuye umufungo. Nyirinzu yapfuye ukagwa ku mufungo nk'uyu wabigenza uti? Ubigenza ute? Kumugane wa mupapa. Here for how many years? Wambwiye ngo yabaga hano wenyine imyaka myinshi. Polisi ko yamagara babaye babiretse. Let's try by putting some aside little by little. Babonyemo amafaranga mu nyubako. None se Sheri yabaga wenyine? He doesn't have any family. Nta muryango n'umwe afite. Wumve ni abakene ni babiri. Ni couple y'abantu bakishakisha bitaracamo. Ntawe uri kureba iyi filime nako gakobwa mukundana. In a police locker somewhere. Aya mafaranga niduhamagara polisi yabika muri safe zabo. Government will take it. Guverinoma yatware. Why should we let it get caught up in the system like that? Aya mafaranga azajya muri systeme ya leta. Do some real good. Mu gihe aya mafaranga yakabaye akora ikintu kizima ku buzima bwacu. But she cared about you. Wambwiye ngo uriya musaza n'ubundi yagukundaga yakwitagaho. Yakifuje kugufasha. Well, there you have it. None se ariya mafaranga wayatwaye aho kugira ngo atwarwe na leta itanayazi. Barabyumvikana baguye kugapfunyika. Hako Sheri To be careful. ariko tugomba kwigengesera. Yego turi bwigengesere. Adam Promise. sezeranya ko tugomba kubigendamo gake. Amafaranga bagiye kuyibikaho n'ubundi se ko iyo upfuye ubisiga abazima rero reka babisigarane. Ntabwo barahamagara polisi, bagiye guhamagara polisi bayibwire noneho ko umuntu yapfuye ariko ariya mafaranga ni ayabo. Bidatinze bahamagaye polisi ariko bamaze kumvikana kuki kumufunga ari uwabo. About 4.5 months. Wari umaze igihe kingana iki ukora hano? Hafi ukwezi n'igice, amezi 4 n'igice. Leonard stayed here alone at night. That's how he wanted it. Natahaga nijoro Leonard yararaga hano wenyine. Undi detective. So, Wiruka kumubona ryari? afternoon. Ejo nimugoroba. Left a little early to go to the bank around. Navuye hano kare kugira ngo njye kuri banki And you- saa 10 n'igice. Too, Mr. Nawe ukora hano Mr. Ketina? Just a couple weeks. Maze ibyumweru bibiri makora. Work for Leonard. Njye nakoraga mu busitani, nari umusitari wo muri uru rugo. I kind of got that. Reka ngende. Katurore, uwo ni detective. Ni inzu ya Filemon. Mr. Wellesley doing? Was he having any health issues recently? Mr. Wesley se yarameze ati yari afite ibibazo by'ubuzima. Fine. I mean, he's 88, so Yari afite imyaka 88. medication, Yanywaga imiti myinshi ariko but he wouldn't have complained about it anyway. ariko ntabwo yajyaga ambwira ko hari ikibazo afite mu buzima bwe mu mubiri. Ntabwo ari uko yari ameze, ntabwo ari wa muntu wahuraga urwaraguritse oya. I'm gonna need to get some contact information next of kin. Ndaza kuba nkenera amakuru nk'umuntu bafitanye icyo bapfana. Family. Nta muryango yari afite. No. Oya. Nta famiye yari afite. Okay? I'm sorry for your loss. Wihangane kubw'igihombo mwagize. Have any questions? Nimba mufite icyo mwabaza, Just give me a call. mwaduhamagara kuri iyi nimero. Oh, Abapolisi. Leonard once told me he wanted to be cremated. Leonard atarapfa yari yarambwiye ngo umunsi yapfuye arifuza ko bazamutwika. Ivu rye bakarinyanyagiza muri iyi jaride. Cremated. Yashaka kuza ko napfa umunsi yapfuye bazamushyingura bamutwitse. Apana bya bindi mucukura mugashyingura. We yashaka ko bazamutwika. Ivu rye bakarinyanyagiza ngo hakuno no hatuye. Buri muntu buri afite imyizerere ye. Yeah. Barakwereka ibyo byarabaye. Katurore.
to Mr. Calvern to get my name back on the list. ngiye kuvugana na Mico niwe boss wanjye niba ko izina ryanjye barishyira kuri list y'abantu bagomba gukomeza akazi banshakira akazi ahandi. Because that's what I should do now that I don't have a job. kurabona nta kazi mfite ngomba kubwira ba boss banjye bakanshakira kandi kazi. Talk about that job soon. Maybe you should start looking again too. Oh well. Katorori Sheri bye wibuke uyu mukobwa afite agence nyine akorera irangira abakozi ahantu bajya gukora iyobowe na Mico. Katorori uyaco mukobwa vayo. barakwereka umusore yasigaye hano mu rugo kuri bana bona urufunguzo rufungura hano muri rwa rugo rwa musaza ariko ruriya rugo ko twarusizemo amafaranga agatima gatangira kurehareha. urebe filime witonze. umukobwa yaje hakuno no kureba kuri kampani ye nyine irangira abantu akazi. What a shock it was. If there's anything I can do. nimba ari icyo nagukorera rwose ndabyumva uburyo wabayemo. ndifuza ko munshakira akazi ahandi tuganire muri ofisi yanjye. baje hano. Hello? Hello? Speaking. Sorry. Oh, hi. Oh, biti. I agree. I thought the interview went very... natekereje ko interview yagenze neza. I see. ndabyumva aho yari yarakoze interview yaruka gukora. I completely... oya nta kibazo ndabyumva nta kibazo ubwo ukamenya ko interview yitsinzwe. hari ukuntu umuntu aguhamagara akubwira ukavuga ati nta kibazo ndabyumva kumbe bamuhamagara bamubwira ati ahantu wagiye gusaba akazi ugakora interview byanze gucamo. Back to work. Not until the police finish their investigation. Investigation? Well, muko ntabwo twahita tugushakira kandi kazi rero ngo tukurangira undi mukira polisi itararangiza iperereza. cooperate with the authorities to be... tugomba kubanza ugakorana n'ubuyobozi tukamenya